mpamvu nakubwiye ngo ese ni gute ushobora kuba warongora umugore mu gihe warangizaga vuba ukabirwanya noneho iminota ikiyongera ese wabubyibuka nimba koko twatangiranye iki kiganiro ubona yuko byanze ubona guhita umuswera umucumite umucumite noneho ubashe kurangiza kuko nyine uzajya uba wamufashije uzajya uba nawe wamuryohereje kuko mu gihe wamukunguse niba runyara akanyara amazi akamushira mukarangiza aho ngaho ntacyo azagushinza tuganireho ariko mbere yo kugira ngo tukiganireho reka nkubwire ngo nimba utarakora subscribe ukora subscribe like and comment usharinge ku bandi kugira ngo abantu bajye babasha kubona ibiganiro byacu dushyiraho umunsi ku munsi ndagira ngo noneho tuganire ku kintu gituma umugabo arangiza vuba noneho mbabwire uburyo ashobora kwirindamo kugiye mu gihe ageze mu gikorwa cyo gutera akabariro mu gihe ageze mu gikorwa cyo guswera ewana abanza swera umugore aryoherwa nyurwe abone kurangiza sibyo kuko akenshi ari umugabo guswere ati ni kama 10 semo rimwe 13 ukabona ararangije kandi cyagiye arangirijemo aricyo umugore yaratangiye kuryoherwa n'imboro aribwo yumva atangiye guswebwamo sibyo rero niyo mpamvu nagira ngo mubwire ngo kora subscribe ubundi dukomeze twimanukire mu kiganiro cyacu kiri guca kuri Gutya TV. Okay cuti rero bakunzi ba Gutya TV wa mugabo we ne wa mugore we biba byiza ugana n'umugabo wawe mukagirana inama ukamwigisha nimba hari icyo uzi kigomba gukorwa kuko abantu buriya mu mitwe yacu tugira ubumenyi butandukanye sibyo nimba we wa mugabo we ugiye kurongora umugore wawe hari ikintu ugomba kumenya mu gihe wamuteguye mwese muri mu gikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina mwumva murimo neza fresh hari ikintu ugomba kumenya hari n'icyo utagomba kurengera ngo ukabye sibyo wowe mu gihe watangiye guswera sibyo wikwishyira mutwe cyane yuko ugiye guswera kuko nubyishyiramo ntihamvita ufata imboro ugakoza mu gituba wawe turangiza ako kanya rero nimba urangije urumva uzajya ubuke mu bibazo byawe ariko nawe uzajya uburyohereje uwo muri murakora n'iki igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ngo umuryohereze nkuko wakagombye kumuryohereza sibyo rero hari ikintu ugomba gukora nimba ugeze ku mwanya w'igituba banza ugitegure n'ubundi n'icyawe nimba uri buswere naho kiri bujye ukirongore witonze mugena utangiye kugira ute gusa nkaho uri guswera ucumita ukuramo wongera ushyiramo wongera ukuramo wikishyiramo cyane ngo kirakuryoheye uhite wiromarika mutwe cyane ngo mbega igitoki kiryoshye ibintu nk'ibyo usangwa ugiye kukirongora n'ingufu uri kwihwashagura uhise urangiza ese reka mubaze wa mugabo nurangiza umugore wawe atararangiza urumva aho ngaho uzaba umurongoye uzaba umurisha igituba bizagenda gute ese nturamo kumuswaye umunsi wa mbere gutyo umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu ugira ngo azihanganire icyumweru kugumana n'umusonga w'igituba kuko igituba cyashye ko kiraryana my friend kiraryata hamwe ajya kunyara ewana akitera amafinga cyangwa se mu kimwe agafata intoki akikungutira ku mushinga akayikubita uramutira ugiye kumwumviriza agahinda kawe kwica nta nubwo wazongera gutinyuka kumugimbira ko wahita wumva ikimwaro neza neza ariko hari uburyo ngiye kukwigisha ugomba kugira gute ugomba kuzakuramo ibyo byose ariko ugomba kumenya neza cyane cyane kutarongora neza nanone bituruka ku mirire kuko nimba uri umugabo uri mu giturage cyangwa se ukunda kurya ibiryo byo mu giturage harimo imyumbati ibijumba ibishyimbo amateke ibintu nk'ibyo nabo kurongora bizigira bikunanira nuramuka wongeye ikintu bise sport kuko impamvu guswera cyane bikunanira guswera utuno twaswera umunota umwe ibiri ugahita urangiza ukabukiguyeho noneho sasa n'igihe umugabo akurongora kigahita kiryama my friend tata we agahita asinzira uswaye ituro ya mbere umugore ageze aho abishaka ubonye urangije uhise uryama hari urasinziriye ese uba wumva yuko uwo mugore wawe asigaye ate yego birashoboka ko abagabo benshi mukunze kurangiza va ku ituro ya mbere ariko hari ikintu ugomba kumenya icyo ugomba kumenya nuko nimba umuswaye ukarangiza ni wenda reka mbyemere ko ituri ya mbere wagize ifemba cyane bitewe n'uburyo washakaga guswereramo waryohe ugahita urangiza ariko byibuze akora ibishoboka byose kuri poste ku ituri ya kabiri umuswere ewana ujye umuhinduranya uduposteri umucumita uwo ari wose umukubite niba ari n'umunyazo umunyaze neza fresh noneho nuramuka ugiye wumva ugiye kurangiza ariko ukibona ko umugore washaka kurongora usa nkaho uhita ukuramo imboro imboro uyireke ubanze ukore touching kwa kundi wayikuyemo bwa buryo busa nkaho buvuye ku mboro uzajya uhita wongera umuswere use nkaho utangiye sibyo ibyo ngibyo akamaro kabyo ni akahe
bizagufasha kuba wakirongorera umugore wawe igihe kinini sibyo ikindi cyakabiri umugore ryoherwe kurushaho kuko hari uburyo umugore ashobora kukunyariramo wabona uburyo amazi arimo arashibuka ugasanga ashibukanye n'amasoro ngaye baziri kunyaza umugore nariho yatangiye gufatisha neza fresh uko urimo kunyaza arimo arayamena nawe ukaburimo uramumena amasoro ubwo suzamuswere urumva sazigera arangiza azarangiza ate suzamuswera warangije bikunde hari abantu bagira imboro E1 imboro imara gusohora ihitirwa hari nabandi bagira imboro igakomeza igahagarara abantu bagira imboro zitandukanye ariko nushaka ufite imboro ihitirwa nushaka ufite imboro ikomeza mu kazi kose ibyo ntago bindeba icyo ugomba kumenya neza nuko mu gihe uri kurongora umugore wawe ugomba kuba uretse kurangiza waba ugiye kurangiza ni wiromarikemo ngo kiraryoshye n'ubundi nyine kirakomeza kiryohe uyitwuremo E1 ubanze utacinga umugore se ngaho ubyiromarika ubikura mu mutwe wawe ubundi umuswere kugeza ubwarangiye kuko umugore nuramo kumuswere ukamunyaza hari uburyo ugomba sasa kunyaza umugore ufata imboro winjiza mu gituba nimba igituba kikiri hano ngo kiri kukibona umwenge uri kureba rugongo uri kwireba mishino iri murayibona neza fresh we banza my friend ugeremo imboro mu gituba uyishyiremo fresh nurangiza ugende ugikubita impande zose E1 hirya hino hari abagabo bajya kunyaza bageze ugasanga yibanze kuri wa mwenge w'igituba gutya mwe nta makuru mufite nimba uri guswera urabona hari ukuntu igituba kimeze gutya hari ka kanyamakaza kangaha kugira ngo ugere ku mwenge w'igituba uburi mu hano kariya kenge ujye ugerageza mu gihe umuranyaza ugakubiteho kariya cyane cyane niko E1 kagukubitira amavanginga kaza neza fresh none sasa wa mu gihe wakageze ushaka kuba wagenda ushyiramo ukazamuramo gake gake uhantu ubwo ubundi ugakubita igituba impande zose cyatu E1 ubundi bikamyamyatura umva ukajye kubita fresh none warangiza ugahita umukubita umucumito wamukubita umucumito yari n'umugore uzi kukunyonge noneho ukajya umucumita nawe gukarangira akanyobwa E1 uyikubitamo nawe gukaragira uyikubitamo nawe gukaragira noneho sase wagira hamwe wumva ugiye kurangiza ukabanza ukamuganiriza mwe ati shiri ko numva nenda kurangiza ushaka ko wenda koza umwanya munini nyine warushye birumvikana ariko wa mugore we nimba wumva ugishaka imboro mubwira ati reka nkuruhure nuko akundi ayikuyemo akabaryamye agiye kugarama uzamujya hejuru numara kumujya hejuru imboro ugenda uyicaramo fresh none kwa kundi ugenda uyimanukiraho ugende gake uburi mugenda nyine wowe umukontorora ubundi twebwe abagore ushobora gukontorora umugabo wawe my friend niyo yabarangiza ati kwa kundi arangize ukajya ugenda umusubiza inyuma sibyo ugomba kumenya neza nimba umugabo ashobora kugira kugituba nabashe kwikontorora ariko wowe ubwa wamukontoroye ntacyo utakora kuri byose turi kumvikana E1 nurangiza wa mugabo umubwira ati se madamu mwiza ibi bintu uko ugiye numanukira amagatwa none sasa wakumva umaze kuryoherwa ushaka kuryohereza umugabo wawe nimba utagira n'iseseme ufite kuba wa muswara nawe wakumva urushye ugatunga ati shiri reka ngo agaturu ko mu kanwa ukagenda ugafata akaboko kamwe ugatacinga ku ituza akandi kaboko kagashyira ku mboro ukayikaraba E1 ubundi warangiza ukayonka kwa kundi uyonka gutyo urimo ugenda uyonka E1 ukajya ufata hano umubyimbe wayo wumva ariko ugenda uyisoka mu kanwa E1 noneho sasa ndi umugabo niho ahita yumva neza neza ko wamukore neza fresh ari kugenda ukarama byaye byashaka agahita kurangiza kuko urumva aba yagusweye bihagije na wamusweye bihagije ariko nimba uzi ko utajya ukunda gukora siporo nimba uzi ko ari wa mugabo wibera mu kabari wamenyere kwiri ubwo burushete ubwo butoki bwa desa ibintu nk'ibyo wanata ugasanga uri iyo miceri ukunda ayo masosi ndakuraye ntabwo uzigera uswera umugore ngo nganyurwe buriya niyo mpamvu abagabo benshi bakunze kuba muri ubwo buzima bwa feeling umugore wawe niyo mwamukundana kaje na gute azaguca inyuma kuko ikintu ugomba kumenya neza cyamuvanye iwabo ni ugusweka ntabwo nzaza ngo nswere icyumweru gishuri nswera namwe igituba kindya byanga bikunda nanjye nzashaka umupfubuzi hanze ujye unswera mu gihe ugiye cyangwa mu gihe ngiye ku kazi mbanze muca abanza agira ate abanza ndyohereza ngaruka twubaka urugo mwereke ko mukunze ariko niyo imitungo twadufite nimba nkora n'ibihumbi ijana
ibihumbi byibuza 60 bizaba bijya ku ruhande kuri wa wundi umorera akazi kose. Nibinangombwa ni hahandi uzajya usanga umugore aragusuzuguye, ukaba wahura n'umugabo runda karagusuzuguye, kuko kurongora byaramunaniye niwe uzi gukontrola umugore wawe. Ubundi ubwo bivuga gutunga urugo undi akarukubakira. Kuko urugo rwa mbere rwubakika mu gitanda. Unuzumve ngo ufite bya mirenge, ngo ufite amabatike, ufite amamodoka, ufite ibiki, naga ibyo ngibyo byo bizubaka urugo. Yego twebwe abakobwa tuzakururwa n'uwo mutungo ufite, ariko nibigera mu gitanda. Isuri zagifata iyindi. Nzajya nzanye guhe ninshake nyicaremo nyikaragireho rimwe kabiri gatatu, kuko nzi yuko yiturangiza. Ariko ntago wambuza kuba nagitanga ahandi. Ndio niyo mpamvu nkubwiye ngo nimba gutya TV bazana ikigano cy'uburyo ugomba kuzajya uswereramo umugore wawe ukarangiza utinze kugira ngo ubanze umuswere nawe yumve imboro. Banze ukore ibintu nkubwiye. Niyo mpamvu nakubwiye ngo ese ni gute ushobora kuba warongora umugore mu gihe warangizaga vuba ukabirwanya none iminota ikiyongera. Ese waba ubyibuka nimba koko twatangiranye iki kiganiro. Nakubwiye ngo mu gihe urimo uraswera banze utegure umugore wawe mu mutwe wiromarikemo yuko ushaka guswera cyane ku buryo uhita urangiza. None ikindi cya kabiri ukora mu gihe wumva watangiye guswera wumva amasura agiye kuza use nk'aho ukuramo imboro uyitesha akanya ibanze ifata uwundi muregongere uyisubizemo wabanje gutakinga utundi. Niba nyine wowe na nk'urugero urimo uraswera ugaswera ukumva amasura agiye kuza kuramo imboro ataragira ku rwego ukuyafunga biri bwange nuyikuramo ubanze use nk'aho uri kumwonka niwumva gatangiye gusa nk'aho amasura asa nk'aho asubi inyuma ho gato wongera umuswere none umunyazi cyane ewan ubanze uyimukubite ewan adiki yahagaze igihagaze imeze neza uyimukubite ewan noneho sasa nagira ku munota wanyu ubona yuko byanze ubona guhita umuswere umucumite umucumite noneho ubashe kurangiza kuko nyine uzajya uba wamufashije uzajya uba nawe wamuryohereje kuko mu gihe wamukunguse niba runyara akanyara amazi akamushiramo karangiza aho ngaho ntacyo azagushinza kandi mbuzi kurangiza vuba ituru ya mbere wenda arangiza ariko iya kabiri ukora ibishoboka byose ataramara kwihiba kuko ari umugore urangiza yatangiye kugutacinga iki ahubwo ugahita wisinzirira. Nimba uzi kurangiza vano uzakora ikosa ryo gukora ituru ya mbere ahubwo ujye uyikora urangiza ariko bwa kabiri ugerageze ushaka uburyo wamuzanira ibyishimo sibyo. Rero nshuti bakunzi mukurikiye gutya TV ibiganano nabazaniye nicyo ngicyo nicyo nashaka kubaganirizaho ku munsi wa none. Reka tugarukire aha ngaha naho mu kiganiro cy'ubutaha kandi turi kumwe ndacyana bakunda cyane umunsi ku munsi Imana ikomeze ibane namwe turabakunda ariko mwibuke gukora subscribe like comment and share bye bye.